Kugwa mu matsa. Uyu mugani wadukanywe na Rugaju rwa Mutimbo, wari umutoni wa Gahindiro, ahagana mu mwaka w'1800. Gahindiro amaze kwima yatonesheje Rugaju, dore ko bombi bari barabanye kuva mu bwana, barareranwe, barakurana, birirwa hamwe, barara hamwe, ndetse no mu ishyingirwa ibwami babashyingirira rimwe. Rugaju amaze kurongora, Gahindiro amuha umunani w'akatsi ko hepfo na ruguru y'inzira, aba umutoni w'akadasohoka kwa Gahindiro. U Rwanda rwose ruramuyoboka kubera ubwo butoni bwe bw'akadasohoka. Rugaju yari afite mugenzi we banganaga urunuka witwaga Ruhwenya. Niwe watumye Rugaju atagabana inka Semugaza yanyaze i Bunyabungo, inkuge n'inyenyeri. Uwo Ruhwenya, Gahindiro yari yaramugabiye kumwicara hagati y'amaguru. Aho Gahindiro yicaye hose, Ruhwenya akamwicara hagati y'amaguru. Aho Semugaza amariye kohereza Gahindiro inkuge n'inyenyeri, Gahindiro ashaka kuziha Rugaju, ariko yicirwa na Ruhwenya, ntiyazigabana. Nibwo Rugaju yabwiraga Gahindiro ati: "Nyagasani, si wowe nziza, nziza imbwa yo mu maguru." Nuko Ruhwenya akomeza kwangana na Rugaju, afatanyije n'undi mugabo witwaga Bituganya. Uwo niwe wahaye Rugaju umutsima uvugishije amaganga. Ubwo Rugaju avuze ati: "Uno mutsima wo kwa Bituganye ni impingane." Rugaju rero akomeza kwangana n'abo bagabo bombi. Bukeye bwami bakura Gicurasi, ubwo Gahindiro yari imurinja. Ibirori byo gukura Gicurasi biba byinshi kandi byiza. Bigeze nijoro barara inkera, abatware bahiga inka n'amapfizi. Bigeze hagati bakajya bavuga bati: "Naka afite imfizi nziza." Gahindiro akamubwira ati: "Uzayintize." Bakomeza kubigira batyo. Bigeze kuri Rugaju batinya kuvuga ko afite imfizi nziza, ahubwo bahimba amageza yo kumushuka bati: "Rugaju, atsamo wowe wegereye umuriro." Rugaju yunamye acyatsa, bakora mu ivumbi biraha mu gahanga, bashyira intoki ebyiri hejuru, bereka Gahindiro. Rugaju amaze kwatsa, Gahindiro ati: "Rugaju, jya kuntiza imfizi yawe y'urwasha itereye amahembe hejuru." Ubwo akurikiza ryava abahungu birabye hagati y'amaso. Rugaju ahera akamenya ibyo ari byo, asubiza mu mvugo ye ya gitoni ati: "Nti ni Semukanya, nguye mu matsa." Abari aho baraseka kubera ko Rugaju yari umuhanga w'amarenga. Nuko kuva ubwo iyo mvugo ikwira i Rwanda, bihinduka umugani. Ubwo Rugaju yabwiraga Gahindiro ngo "nguye mu matsa", yamubwiraga ko iyo mfizi yayimenye igihe abahungu bamushukaga ngo yatsemo, babona urwaho rwo kuyimumenyesha. Kugwa mu matsa: kuvukishwa n'imvugo ya rubanda cyangwa kuzira akagambane.